Shalom shalom, Yesu ashimwe. Ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo, buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, ndabashuhuje. Muri kumwe nanjye Mame Benezer. Karibu dusenge. Reka dusome Ibyahishuwe 19, umurongo wa 5 kugera ku wa 6. Haravuga ngo: "Ijwi riva kuri iyo ntebe rivuga riti: 'Nimushime Imana yacu, mwa mbata zayo mwese mwe, namwe abayubaha, aboroheje n'abakomeye.' Numva ijwi risa n'iry'abantu benshi, n'irisa n'iry'amazi menshi asuma, n'irisa n'iryo guhinda kw'inkuba gukomeye kwinshi, rivuga riti: 'Haleluya, kuko Umwami Imana yacu ishobora byose iri ku ngoma. Amen.'" Reka dushimire Imana dukoresheje haleluya, dushimire Yesu dukoresheje haleluya, dushimire Umwuka Wera dukoresheje haleluya. Haleluya, kuko Umwami Imana yacu ishobora byose iri ku ngoma. Haleluya, kuko Kirisito Yesu wacu yazutse. Haleluya, kuko Umwuka Wera twamuhawe. Haleluya. Ijwi riva kuri iyo ntebe rivuga riti: "Nimushime Imana yacu." Nanjye reka mvuge ngo ijwi riva kuri iyo ntebe rivuga riti: "Nimushime Yesu, nimushime Yesu Umukiza, nimushime Umwuka Wera w'Imana, mwa mbata zayo mwese mwe, mwabemera Yesu, mwabemera imbaraga z'Umwuka Wera, mwabemera Umwuka Wera, nimushime." Haleluya, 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 haleluya. Yesu ni uwo gushimwa, Imana niyo gushima, Umwuka Wera ashimwe. Haleluya. Numva ijwi risa n'iry'abantu benshi, n'irisa n'iry'amazi menshi asuma, n'irisa n'iryo guhinda kw'inkuba gukomeye kwinshi, rivuga riti: "Haleluya, haleluya, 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 haleluya." Yesu ni muzima. Reka dusenge. Haleluya, kuko Umwami wacu ariho, Umucunguzi wacu ariho. Haleluya, Umwuka Wera umufasha twaramuhawe. Haleluya, dufite umunezero ko Kirisito atagipfuye. Haleluya, dufite umunezero ko Kirisito yazutse. Haleluya, dufite umunezero ko ubugingo bwacu bwanditse mu gitabo cy'ubugingo. Haleluya, turanezerewe ko iminsi yacu iri mu kiganza cy'Ishobora byose yicaye kuri ya ntebe. Haleluya, niyo ifashe contrôle y'ubuzima bwacu, niyo ifashe contrôle y'ikintu cyose. Haleluya, Imana ibishimirwe. Haleluya, Imana yubahwe. Haleluya, Imana imenyekane. Haleluya, Yesu asingizwe. Haleluya, Yesu yubahwe. Haleluya, Yesu amenyekane. Haleluya, ni wowe Mana nzima, ni wowe Mana yera, ni wowe Mana ikwiriye gusingizwa. Turakuramya Yesu muri iki cyumweru cyo kukuramya. Uyu ni umunsi wa gatanu tukuramya. Twarakuramije Mana nzima, twarakuramije Yesu, twarakuramije Mwuka Wera, twarakuramije Butatu Bwera. Uyu munsi turifuza gukoresha haleluya, haleluya, haleluya y'umunezero, haleluya y'ubutsinzi, haleluya, haleluya y'ubutabazi. Haleluya ituvugire, haleluya ijuru bimenyekane ko twasingije Uhoraho. Haleluya, haleluya mu kirere dutuyemo. Haleluya, haleluya. Haleluya! Muri iki kirere ntuyemo, ko Kirisito ari muzima, ko Kirisito ari wo, ko Kirisito ari muzima. Haleluya! Niwe nyir'ububasha n'ubushobozi. Haleluya! Niwe nyir'icyubahiro. Haleluya! Kirisito ukwiriye gushimwa. Haleluya! Mwuka Wera ukwiriye gushimwa, uri nyir'icyubahiro, uri nyir'ububasha. Haleluya, haleluya! We muvugizi wacu, wowe uniha iminiha itavugwa, Mwuka Wera. Haleluya! Tugufite ntitwifuza undi. Haleluya! We ukora hose, ku manywa na nijoro urakora. Haleluya, haleluya! Imbaraga zawe ntizishira, ahubwo natwe ugenda uduha imbaraga ukatwuzuza. Haleluya, haleluya! Turakuramya, Mwami. Imitima yacu yuzuye kukuramya, ubuzima bwacu harimo kukuramya, imibereho yacu harimo kukuramya, Mwami, imitekerereze yacu harimo kukuramya, umwifato wacu harimo kukuramya. Erega ni wowe ukwiriye kuramywa, ni wowe ukwiriye ibisingizo, ni wowe. Twabivuga gute, Mwami, kuri Umwami? Hareruya! Kuri Umukiza. Hareruya! Kuri Umutabazi. Hareruya! Kuri Ingabo idukingira. Hareruya! Uri Imana itajya ruswa. Hareruya! Uri Imana ikuraho amadeni. Hareruya! Uri Imana nziza yera. Hareruya! Uri Imana itamwaza, idasaza ngo yitwaze akabando. Hareruya, hareruya, hareruya! Uko wari uri ejo n'uyu munsi ni kuri. Hareruya! Ntuhinduka. Hareruya! Ibihe ntibiguhindura, Mana. Ubutatu bwera, hareruya, ntimuhindurwa n'ibihe. Hareruya! Ubutatu bwera, isi ntabwo ituma muhinduka. Hareruya! Situation runaka ntituma muhinduka, ahubwo Kirisito urakomeye, ahubwo Umwuka Wera arakomeye, ahubwo Imana Data irakomeye, yiduhindura ikatugira abazima, iduhindura ikatugira abashya, iduhindura ikatwoza. Hareruya, hareruya! Shimwa Gitare, shima Mwami w'abami. Hareruya! Kuko Ishobora byose iri ku ngoma. Mana ushobora byose, Elishadayi, uri ku ngoma. Haleluya! Yesu uri ku ngoma. Haleluya! Mwuka Wera uri ku ngoma, ntawe uzagusimbura. Haleluya, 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 haleluya! Shimwa Yesu. Uyu munsi ntambitsemo haleluya. Buri saha y'uyu munsi ndavuze ngo haleluya! Icyubahiro ni icy'Imana. Haleluya! Icyubahiro ni icya Yesu. Haleluya! Icyubahiro ni icy'Umwuka Wera. Kuri buri gihe cyose cy'uyu munsi, kuri buri munota w'uyu munsi, ntambitsemo haleluya. Haleluya ituvugire. Haleluya, haleluya, haleluya y'amashimwe igenda ivuga, Mwami, uko twashimye, igenda ivuga ko twuzuye umunezero, igenda ivuga ko twibutse iminsi ya kera, tukaramburira Imana amaboko. Koko Mana, tukuramburiye amaboko. Haleluya kubw'imirimo yawe, haleluya kubw'imbaraga z'Umwuka Wera, haleluya kubw'imirimo y'Umwuka Wera, haleluya kubw'imiryango, haleluya kubw'ubuzima dufite, haleluya utuneshereza. Haleluya! Urakoze, Mwami. Niwamamare, isi yose ikuramye, none n'ibihe bidashira. Amen, amen. Reka nkwibutse, wibuke usangize abandi, kandi niba ari ubwa mbere ukore subscribe cyangwa se s'abonner. Shalom, shalom, amen.